yarakaye event nibwo yatangiye abona ko byose ari ukuri ashonesha abafatanye inshuti bamwe muri bo bamubona mufuri kumbe niga bikora nk'ukuri yumvaga iminsi yamuhaye siri yakoraga cyane nabikunda cyane plot ariho no gufatiye siri urabizi byawe birakura munsi ku munsi gake bigasora ababibona nko gufotora icyo biteze no kubona uko tora ahageze bose barasara bumvise zirayim barakata benshi bari weak baratana bakibona juno barapapa yaraje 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 ni mushona yaje kwaje ni danje gusa yabikoze kwaje yaraje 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 ni mushona yaje kwaje ni danje gusa yabikoze kwaje ni mushona wakicukiro munene bice irimuka ewe gawe Shana musenda niwane chochana niwane amanyonge niwane imiwaze niwane amatako niwane kumataye niwane sa Come on.